n'umusirikare w'intwari birazwi mu isi hose. Uyu mugabo ni warokoye abana ba Minisitiri w'Intebe Madamu Uwiringiyimana Agatha. Ibyo amateka arabizi. Abatutsi bamwe bahungiye muri Hoteli Mille Collines bakaharokokera barabimukesha kuko yabarwanyeho bitavugwa. Mu Rwanda hawe igihembo cy'umurinzi kandi ari umunyamahanga. Uyu yatabaye benshi mu buryo yarabashije. Yari yambaye umwenda w'ingabo z'umuryango w'abibumbye Minwari, ariko ntiyabaye kigwari nka bagenzi be cyangwa se umuryango w'abibumbye wari wamutumye. Ntabwo yigeze yemera kwicira ngo arebera abatutsi batsembwa. Oya, ahubwo yarahagurutse agira icyo akora kugeza nabiburiyemo ubuzima. Uyu ndi kuvuga kubera inshuro zitabarika yagarutsweho, ahari wasanga watangiye kumwibwira. Birashoboka rwose kuko n'intwari y'igitangaza. Uyu natangiye mvuga ni Cpt D.MBAYE Diagne, umusirikare w'umunyasenegali wari mu ngabo z'umuryango w'abibumbye Minwari zari mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu rero ubuzima bwe bwihariye ibigwi yasize ku mucanga w'ibihe n'amateka ndetse n'uko yitwaye mu buzima bwe. By'umwihariko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka 1994, niyo ngingo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Iyi ni Intsinzi TV. Uwo bategura iki kiganiro ni Bizimana Christian, nawe ngiye kugiye kukibagezaho ni ERIC SAFARI. Mbahaye Ikaze. Cpt D.MBAYE Diagne yavutse tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka 1958. Avukira mu gace ka Kokiko mu karere ka Luga ni mu gihugu cya Senegal. Diagne yakuriye mu gace ka Pikini gaherereye mu burasirazuba bw'umujyi wa Dakar, ukaba ari nawo murwa mukuru w'igihugu cya Senegal. Mu muryango w'abana 9 yavukagamo, niyo wa mbere wabashije kwiga mpaka ageze ku rwego rwa kaminuza, aho yize muri kaminuza ikomeye ariyo kaminuza ya Dakar mu gihugu cya Senegal. Ariko nk'umuntu wakuranye inzozi zo kuzaba umusirikare kuko ari umwuga wiyubashye mu bihebye. Mu kwezi kwa mbere mu mwaka 1983, ubwo yari afite imyaka 25 yinjiye mu ishuri rya gisirikare rya Ecole Nationale des Officiers d'Active. Arirangizamo mu kwezi kwa karindwi mu mwaka 1984, ubwo yari amazemo igihe kingana n'umwaka n'igice ryigamo. Akirangiza, Mbaye Diagne yahise yoherezwa kuyobora umutwe w'abasirikare muri bato ya 12 mu ngabo za Senegal. Mu mwaka 1985 yazamuye mu ntera agirwa umuyobozi mu gisirikare, ahita ahabwa inshingano zo kujya gukorera mu ishuri rya Ecole Nationale des Sous-Officiers Active, ndetse ni naho yaje guherwa ipeti rya kapiteni. Kapiteni Mbaye Diagne mu mwaka 1989 yahise ahabwa kuyobora kompanyi y'abasirikare muri bato ya gatandatu yari ihurijwemo ingabo za Senegal na Gambia. Ari muri iyo bato n'itsinda ry'abasirikare yayoboraga, noneho Kapiteni Mbaye nibwo yahise ajya mu ntambara yo muri Casamance. Inshingano zo kurwana mu ntambara ya Casamance nizo Kapiteni Mbaye Diagne yabayemo kugeza mu mwaka 1993, ubwo yatoranywaga kuza mu Rwanda mu ngabo z'umuryango w'ubumwe bwa Afurika OIWA, ndetse nyuma izi ngabo zaje kwinjizwa mu ngabo z'umuryango w'abibumbye zaje mu Rwanda kubungabunga amahoro ziswe Minwari. Minwari ni ingabo z'umuryango w'abibumbye zateganywaga n'amasezerano y'amahoro ya Arusha ko zizaza mu Rwanda mu kurebera ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'amahoro ya Arusha, kuko izi ngabo zari zasabwe n'impande zombi zahuriye mu mishyikirano y'amahoro ya Arusha. Ni mwibaruwa ya Singho na FPR Inkotanyi ndetse na Leta y'u Rwanda hari ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka 1993 zisaba ko izo ngabo zakoherezwa mu Rwanda. Izi ngabo zari ziyobowe n'umunyakanada Lieutenant General Romeo Dallaire, zaje mu Rwanda mu mwaka 1993 zingana n'ibihumbi 2548. Ariko nk'uko nabibabwiye, Kapiteni Mbaye Diagne we yaje mbere cyane y'ingabo z'umuryango w'abibumbye, kuko waza mu Rwanda yaje nk'umusirikare w'indorerezi w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika OIWA. Izi ngabo zari mu Rwanda nk'indorerezi zo kurebera amasezerano y'ihagarikwa ry'imirwano hagati ya RP Inkotanyi ndetse n'ingabo za Leta FAR. Mu gihe hatangizwaga imishyikirano y'amahoro ya Arusha ko yubahirizwa, izo ngabo nizo zari zinarinze agace katarangwagamo imirwano, demilitarized zone, kari hagati y'ibice byari byarigaruriwe na RPF Inkotanyi ndetse n'ibice byari bikiri mu maboko y'ingabo za Leta. Izi ngabo zari indorerezi zicunga ayo masezerano ashyirwa mu bikorwa. Gusa kuva mu kwezi kwa 10 kugeza mu kwezi kwa 12 mu mwaka 1993, ubwo ingabo za Minwari zageraga mu Rwanda, ubuyobozi bw'izi ngabo za OIWA zari mu Rwanda nabwo bwashyizwe muri Minwari, maze izi ngabo zose ziyoborwa na General Dallaire. Nuko rero Kapiteni Mbaye waje ari ingabo y'umuryango w'umwe bwa Afurika yisanze ari mu ngabo z'umuryango w'abibumbye. Mu mwaka 1994, umuryango w'abibumbye washyize Kapiteni Diagne mu ndorerezi z'abasirikare ba Minwari zari zishinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Arusha ku itariki enye mu kwezi kwa Kanama mu mwaka 1993. Yari amasezerano yo gusaranganya imyanya y'ubutegetsi ku mashyaka menshi ndetse n'ibindi byari byumvikanye nk'umuri ayo masezerano y'amahoro, maze Kapiteni Mbaye Diagne acumbikirwa muri Mille Collines. Gusa icyo gihe mu Rwanda Leta Habyarimana yari irimo itegura Jenoside, ntihigeze ishaka gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro ya Arusha
aho guhabyara Imana aho kuyashyira mu bikorwa yahisemo gushinga no guha imbaraga ikiswe Hutu Power, aho yaciyemo amashyaka ibice bibiri, haba habonetsemo ibice byiswe Power. Nuko rero habayeho MDR Power ndetse na PR Power, ndetse iyo yari intambwe ya nyuma yo gutegura Jenoside. Ibyo gushyiraho guverinoma Perezida Habyarimana yarabyanze, kugeza yishwe mu gitero cyagabwe ku ndege Falcon 50 yamutwaraga, apfana n'abandi bantu 11 bari kumwe nawe. Amaze kwicwa rero abaheza ngo nibo Bahutu bari barateguye umugambi wa Jenoside mu gihe kirekire, bakaba baranashinjwa muri raporo nyinshi ko aribo bishe Perezida Habyarimana, bahise batangiza ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside, maze batangira gutsimba Abatutsi bahereye iruhande kuva ku ruhinja, igitamba mbuga, igisekera mwanzi, ingimbi n'abangavu, abagabo b'ibikwerere ndetse n'abagore b'amajigija ndetse n'abasaza n'abakecuru rukukuri, bose batsembwa nta gutoranya mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Rero nibwo Kapiteni Mbaye Diagne yagaragaje ubutwari bukomeye, kuko ku munsi Abatutsi batangiye gutsembwaho mu buryo rusange ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka 1994, wari Minisitiri w'Intebe Madamu Uwiringiyimana Agatha yarishwe kandi yicanwa n'umugabo we Inyasi Barahira, ndetse n'abasirikare 10 b'Ababiligi bo mu ngabo za Minwari nabo barishwe. Ubwo abana be basigaye bihishe bo ntibicwa, ariko nta mutekano bari bizeye, kuko isaha n'isaha byarashobokaga ko abasirikare ba FARC bari kugaruka bakabica. Muri ako kanya abantu bose bari babatereranye, ahari nta n'uwatinyuka gutabara abo bana b'abaziranenge bari bamaze kugirwa imfubyi n'ingabo z'abicanyi z'abajenosideri, mu gihe byasaga naho nta n'umwe wasaga naho yiteguye kubatabara. Rero nibwo uyu Kapiteni Mbaye Diagne yahagobotse, ubwo nibwo yafashe aba bana bose maze abashyira inyuma mu modoka y'abatwikirije shitingi, ubwo abajyana muri Mille Collines. Abagejejeho muri Mille Collines, yakoze ibishoboka byose mu nzira ze yari yarahimbye, ashaka inzira yageze aba bana ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kanombe, none habasha no kubabonera indege y'Abanyakanada yabagurukanye bajyana i Nairobi muri Kenya, bahava bageranwa mu buhungiro mu Bufaransa, aho bavanywe nyuma bakageranwa mu gihugu cy'Ubusuwisi. Aba bana ba Agata Uwiringiyimana batabawe na Kapiteni Mbaye Diagne, ubu barakuze n'ubu baba mu gihugu cy'Ubusuwisi. Rero kuba uyu munsi hari abana bakiriho bakomoka kuri Madamu Agata Uwiringiyimana, ni akazi kuzuyemo no kwitanga ntagereranywa bya Kapiteni Mbaye Diagne, ndetse ibyo amateka azabigumana, kuko yatabwe byari gushoboka ko abajenosideri bari kugaruka bakica n'aba bana. Kapiteni Mbaye Diagne mu gihe ibihugu by'amahanga byazaga gutwara abantu babyo, byataye Abatutsi n'Abatutsikazi benshi bakoraga mu bigo no mu mashami y'umuryango w'abibumbye, ndetse n'ibindi bigo by'ibihugu bitandukanye by'amahanga byakoreraga mu Rwanda nka za ambasade n'ibigo bigamije iterambere. Rero benshi muri abo bamaze gusigwa naho batekerezaga ko bari bubatabare, bamwe muri bo bahise bahungira kuri Kapiteni Mbaye Diagne, maze nawe muri serivisi yihariye ruti izindi bari guhabwa n'uwo ariwe wese muri icyo gihe no mu bumuntu yari yihariyeho, yabajyanye muri Hoteli Mille Collines. Ndetse kandi uretse abo, hari na benshi yavanye mu bice byegereye Mille Collines nka za Nyamirambo n'ahandi, nabo bajyana muri Mille Collines. Iyi yari hoteli ya sosiyete Sabina y'Ababiligi, yasaga naho ifite ubudahangarwa bwo kutagabwaho ibitero n'intera hamwe n'abasirikare ba Leta. Aho bose rero yabashije kugeza muri hoteli ya Mille Collines, bagiye mu mare w'Abatutsi yakoreye ibishoboka byose bakajyanwa mu birindiro bya RPF Inkotanyi bakarokoka, kandi ubwo ari kumwe n'imodoka zabatwaraga nta bwoba bafite, ahubwo n'umutima ukomeye ihanganye n'intera hamwe kuri za bariri zashakaga kubuza abo Batutsi kujya mu birindiro bya RPF Inkotanyi, ku buryo rimwe intera hamwe zahagaritse imodoka yaritwaye abo Batutsi. Maze Mbaye Diagne ubwo akitambika imbere y'intera hamwe akazibwira ko bari bwica abo bantu ari uko nawe bamaze kumwica. Kenshi rwose bitari rimwe yagaragaje ubumuntu buhambaye bwatumye atabara benshi, asiga urwibutso rwanya rwo kuko n'intwari mu maso yabo yarwanyeho bakarokoka. Uretse abo kandi aho yaciye hose hari Abatutsi yarokoye, uretse abo yajyanye muri Mille Collines, hari nawe yavanye mu bice bya za Remera bajyana kuri Stade Amahoro, ahari icyicaro cy'umuryango w'abibumbye, kandi hakaba hari mu maboko y'ingabo za RP Inkotanyi zo muri bato ya gatatu yo mu ngabo 600 zahigaruriye hakiri kare, mu rwego rwo gutabara Abatutsi bari bahihishe ndetse bakanakumira ibitero by'ingabo za Leta byari kuza kuri CND biturutse ku kigo cya gisirikare cya Kanombe. Ku rundi ruhande, nk'umusirikare wa Minwari yakoze byinshi bitari no mu nshingano ze kugira ngo akize Abatutsi, ngo ku buryo haraho yishyuye intera hamwe ngo zibashe kumureka atambuka ubwo yari afite bamwe mu bo yarahungishije mu modoka ye. Kandi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, Lieutenant General Umeho Dalire wayoboraga ingabo z'umuryango w'abibumbye Minwari ngo yamenye ibikorwa bya Kapiteni Mbaye Diagne, ariko ntigeze amuhagarika namba kuko yumvaga ko ari gukora ikintu gikwiye kandi cyanyacyo. Umunyamakuru wa BBC, umwongereza Mark Doyle, wakurikiriye hafi Jenoside yakorewe Abatutsi, nawe yarazi ibikorwa bya Kapiteni Mbaye Diagne, ariko ntigeze abivugaho na rimwe muri ibyo bihe, kuko yatinyaga ko amakuru y'ibyo yakoraga amenywa na Leta y'u Rwanda yari irimo itsemba Abatutsi, ko byari kumuviramo ibibazo bikomeye. Bwana Mark Doyle nawe ubwigeze guhagarikwa kuri bariyeri ari kumwe na Kapiteni Mbaye Diagne mu modoka,
aho interamwe zabajije Cpt D.MBAYE Diagne ko doheri yaba ari umubirigi kuko zishishaga ababirigi cyane, ariko yarabahakaniye barabareka baragenda. Mu gitabo cyashyizwe ahagaragara n'icyahoze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRJ mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021 kibanze kwitegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi kuva mu mwaka w'1991 kugeza mu mwaka w'1994. Rero mu nyandiko iri muri iki gitabo ifite umutwe ugira uti ivanwa ry'impunzi zari muri Hoteli Mille Collines n'urupfu rwa Kapiteni Mbaye Diagne wo muri Minwari. Iyi nyandiko igaragaza ko abasirikare bose ba Minwari bakora nka Kapiteni Mbaye Diagne baba barahagaritse Jenoside hakarokoka benshi, kuko Kapiteni Mbaye Diagne ubwe mu Rwanda yarokoye Abatutsi bagombaga kwicwa bari bahungiye muri Hoteli Mille Collines iri rwagati mu mujyi wa Kigali, anatabara abana bo wari Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha ubwo yaramaze kwicwa n'abarindaga umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana ndetse anatabara n'abandi benshi aho yaciye hose. Kapiteni Diagne yishwe arashwe tariki ya 31 Gicurasi mu mwaka w'1994 ubwo haburaga iminsi 12 kugira ngo asubire iwabo muri Senegal. Iyi nyandiko ya CNRJ ivuga ko yarashwe n'interahamwe ubwo yazitambikaga zibuza kuvana Abatutsi mu modoka za Minwari kuri bariyeri zari zarashyizwe ahitapfa. Ku bw'ibyo rero ibigwi umutima ndetse no kwitanga kwa Kapiteni Mbaye Diagne byatumye asigira benshi urwibutso, ku buryo n'ubu benshi bakibigarukaho, haba umugore we Yasini Mari Diop bari barabyaranye abana babiri barimo umuhungu we Shiki n'umukobwa we Kuba. Abasirikare babanye, abari abayobozi be, abanyamakuru yabanye nabo mu Rwanda, ariko cyane cyane abamuvugaho byihariye nabo yarokoye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi agatuma babaho mu gihe bahigwaga. Ariko muri rusange Kapiteni Mbaye Diagne ni umugabo uzwi mu isi nk'umusirikare utarabaye ikigwari wagatabara Abatutsi akaruta bagenzi be bari kumwe nawe, ndetse akagira kamara no kurusha umuryango we w'umujyi bwawo ndetse n'ibindi bihugu by'amahanga. Rero ibigwi n'amateka nibyo bituma hari benshi bamugarukaho, nanjye niyo mpamvu muri iki kiganiro ngiye kugaruka kuri bamwe bamuvuzeho ndetse n'uko bamubonye mu gihe bari kumwe nawe. Umugore we Yasini Mar Diop muri mata w'umwaka w'2019 yabwiye radio mpuzamahanga y'Abafaransa ERIFI kubwo Mbaye Diagne yaraje mu Rwanda yashatse kumuherekeza ariko amusaba kuguma mu rugo. Ati ndibuka igihe yaragiye kujya mu Rwanda yari yaguze buri kimwe ku isoko cyo gutegura ifunguro rya nimugoroba itumaga twishima buri gihe. Ubwo rero igihe yaragiye ku kibuga cy'indege nashatse kumuherekeza ariko arambwira ati oya madamu guma hano, yavuye mu rugo gusa ntigeze agaruka. Urwo nirwo rwibutso rwe rwa nyuma mfite. Yasini Mari Diop aheruka umugabo we yakundaga kurusha abandi amubuza kumuherekeza ngo amugeze ku kibuga cy'indege, ndetse yamuvugaho bivugana amarangamutima y'agatangaza kandi ntagereranywa, kandi ahari birumvikana kugira ayo marangamutima kuko uyu mudamu wabuze umugabo we bakiri batoya kuko bari bafitanye abana babiri gusa, kandi Mbaye Diagne yari afite imyaka 36 y'amavuko yonyine yari akiri mutoya. Muri iyo nkuru ya ERIFI yasohotse tariki ya 8 Mata mu mwaka w'2019 ivuga ku mateka atazwi ya Mbaye Diagne mu Rwanda uretse umugore we. Nanone hanashyizwe ahagaragara ubuhamya bw'abandi bamumenye barimo abasirikare ndetse n'umugore we, by'umwihariko abasirikare bagenzi be bo muri Senegal bagenzi be barwananye mu ntambara nyinshi ndetse bakazana no mu Rwanda bamugarukaho bagaragaje Kapiteni Mbaye Diagne ko yari umusirikare utagira ubwoba, ugira urukundo, udacika intege, wagiraga urwenya, ndetse ngo hari n'uburyo yafataga ibyemezo by'ubuntu bisa n'ibitandukira amahame ya gisirikare. Retired Colonel Mamadou Adje wari Kapiteni icyo gihe bari mu Rwanda yaragize ati Mbaye Diagne buri gihe yabaga hari mu bihe byabaga bikomeye ubwo twari kubirindira ku Gisenyi ndetse n'i Kigali, yabaga hari buri gihe akaduha ibyishimo ndetse no gutuma twisanga kuri we, ndetse yabaga ari sereye mu kuba nyambere mu gushyira mu bikorwa ibyo yabaga ashinzwe muri buri cyose yakoraga. Namwitaga umusirikare wari uhamye wari ufite ubushobozi bwo gutandukanya umusirikare impunzi n'ushinzwe ibiganiro n'abandi. Iyi mikorere y'imico ya Kapiteni Mbaye Diagne nibyo byamufashije kurokora Abatutsi benshi bari barahungiye muri Mille Collines, aho yagiye abambutsa za bariyeri akabageza ku birindiro by'ingabo za RPA ndetse na RPF. Dr. Odette Nyiraminimo wabaye umunyamabanga wa Leta muri Guverinoma y'u Rwanda, senateri akanahagararira u Rwanda mu Nteko Ishinga Amategeko y'Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EALA, n'umugabo we Dr. Jean Baptiste Gasasira nabo ni bamwe mu barokowe na Kapiteni Mbaye Diagne. Dr. Nyiramirimo amugarukaho hari mu kwezi kwa mbere mu mwaka w'2018. Icyo gihe yabwiye RBA ati badutangirira hano kuri peyaje tugiye kubona tubona imodoka y'Intwari iraje, tubona Mbaye asohotsemo ati ntibishoboka ni mugende ntabwo mushobora kwica aba bantu. Mbaye araza ahagarara ku modoka yacu atega amaboko avuga mu Gifaransa ngo il faudra passer sur mon corps avant de le tuer, ni nko kuvuga ngo murabagira hari uko nanjye mwamaze kunyica, aho bagiye kunyuza umupanga kahajya
aho bagiye kunyuza imbunda naho akahajya akababwira ngo nababwiye ko mutagomba kwica aba bantu. Dr. Gasasira umuganga uzwi mu Rwanda nabagaruka kuri Cpt D.MBAYE Diagne hari tariki ya 8 Gicurasi mu mwaka wa 2014 we yabwiye ikinyamakuru The New Times ko batari ko bakiriho hataba Cpt D.MBAYE Diagne. Yaragize ati tuba twarapfuye hataba mbaye ngaturinde. Undi wamugurutse ni umusirikare mugenzi we Colonel Mandisugeye amugarukaho yaragize ati Mbaye Diagne yari umusirikare w'icyitegererezo kubera ibyo Cpt D.MBAYE Diagne yakoze bigasiga amateka akomeye mu isi yose mu ishusho y'umugabo w'igitangaza kandi w'intwari. Byatumye itariki ya 4 Nyakanga mu mwaka wa 2010 Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yarageneye nyakwigendera Cpt D.MBAYE Diagne umudari w'umurinzi wo kuba yararokoye ubuzima bw'abatutsi benshi mu gihe cya Jenoside yabakorewe mu mwaka wa 1994 nanone mu mwaka wa 2014 akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro ku isi nako kamugeneye umudari w'ubutwari bitewe n'ibi bikorwa byamuranze kushyikiriza umugore we Yasin Mar Diop mu mwaka wa 2019 ubwo hari hashize imyaka 25 yuzuye neza apfuye hari tariki 31 z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka wa 2019. Igisirikare cya Senegal cyafashe umwanzuro wo kumwitirira ikigo cy'imyitozo cya gisirikare cyo mu gace ka Thizi ubwo cyitiriwe izina rye rya Diagne. Rero ibigwi bya Cpt D.MBAYE Diagne birihariye kuko buri wese yaciye mu maso mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi afite uko yamuvuga ndetse n'uko yamubonye. Gusa ikizwi neza na bose nuko yabaye intwari nyayo mu gihe yarakenewe kandi abikora nta umuhase keretse umutima we wuzuye ubumuntu ntagereranywa kandi we kataraboneka. Yarabizi neza kurusha undi wari we wese kibyo yararimo yashoboraga kubiburiramo ubuzima kuko mu guhungisha abatutsi yacaga mu bari yari intera hamwe n'abasirikare ba leta barabicanye ruharwa babitojwe. Ariko Mbaye Diagne ibyo ntibyamukanze we n'imodoka iriho n'ikimenyetso cy'umuryango w'abibumbye yarokuye abatutsi abikora inshuro zitabarika mu buryo bwuzuye kandi bwanyabwa izina ry'uyu mugabo. Amateka y'isi azarigumana ku bikorwa bye byihariye kwabyo kandi byatanze umusaruro wa nyawo kuko byarokoye benshi. Nsoza kuri we nangire kanifurize ruhuko ridashira umugabo w'igihanganye byanyabyo kandi intwari ya benshi Cpt D.MBAYE Diagne. Natubwira ati nejo bundi bizabuko murakoze. Icyabibujije uyu munsi ntacyo nzi ntacyo mbona bitewe n'inama twakoze kwa gatanu twari kumvikanye kuri MDR twumvikana kuri PDI birarangira ikibazo cya CDR turavuga tuti uko bizumvikana kose ntabwo kigomba kubuza inzego kujyaho ntabwo ikibazo cya CDR kigeze gifatwa ko mu préalable uko bavuga mu Gifaransa ntabwo ari préalable yo kugira ngo inzego zigeho nta kibazo cyari gihari ntacyo nzi kugeza ubu nta mpamvu yabuje Perezida wa Repubulika kuza nzi no kwimubaza. Tariki ya gatandatu mata muri 1994 hashize amezi 8 amasezerano ya Arusha asinywe by'imfabusa i Dar es Salaam muri Tanzania hateraniye inama y'abakuru b'ibihugu igamije kwiga uko ikibazo cy'u Rwanda cyari kimaze kubiha agaterera nzamba cyakemuka. Habyarimana yari muri iyo nama. Tariki ya gatandatu mu kwa kane mu 1994 isaa 12 ku isaha yo mu Rwanda nibwo Perezida Habyarimana Juvenal yahagurutse Dar es Salaam muri Tanzania ari mu ndege Falcon 50 nyuma y'amasaha 2:25 ndege ihagurutse. Indege yarashwe ubwo yitegura kugwa ku kibuga cy'indege cya Kanombe. Indege n'ubu ntiharamenyekana uwayihanuye. Indege ikimara kuraswa u Rwanda rwahise ruhinduka umusaka rujya mu icuraburindi rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Mu ijoro rya tariki 6 indege imaze guhanurwa Madamu Uwiringiyimana Agatha mu masaha 3 z'ijoro yahamagawe na General Romeo Dallel amubaza amakuru ako kanya. Madamu Agatha yifuza gushyira hamwe guverinoma ye ngo ntibatatane ariko ngo abaminisitiri bose barafite ubwoba ku buryo bamwe muri batashaka gusiga imiryango yabo. Ibi byagatswe na Lieutenant General Romeo Dallel mu gitabo cye yise Shake Hands with Devils cyangwa usize mu Kinyarwanda ushatse kuvuga naramukanije na Sekibi. Muri iki kiganiro bagiranye muri ako kanya kuri telefone General Romeo Dallel yabwiye Agatha ko yamenya neza niba ari indege Habyarimana ugize impanuka koko. Mu kanya gato Madamu Uwiringiyimana Agatha yongeye guhamagara Dallel amuhamiriza ko ari indege ya Perezida. Mu gitabo cye yongeyeho ko muri ako kanya Madamu Agatha yifuza gufasha bw'ingabo z'umuryango w'abibumbye kugira ngo abashe kugarura ibintu mu buryo kuko mu buryo bw'amategeko
kuba perezida atarahari byamwemeraga guhita amusimbura. Gusa muri ako kanya Madamu Agatha yari afite ikibazo cy'uko bamwe mu baministri bari batangiye guhunga ingo zabo. Saa yine z'ijoro General Romeo Darere yahise atumizwa mu nama y'igitaraganya yari yowe na Colonel Honest Bagosora. Muri iyo nama General Romeo Darere yabwiye Bagosora ko ubutegetsi bugomba kuguma mu maboko ya Madamu Agatha kuko ariwe amategeko yabiteganyirizaga. Nk'uko Romeo Darere yabivuze yagize ati Bagosora ashyize inkokora ze ku meza maze avuga adakebakeba ko Minisitiri w'intebe Agatha nta buyobozi afite. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi, nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Nimwe mu bagore bagaragaye muri politiki mu kinyejana cya 20 mugiye mu isi batari benshi cyo gihe mu myanya yo hejuru ifata ibyemezo. Mu Rwanda azi imbere cyane mu bagore ba mbere bahamije ko bashoboye nk'ikimenyetso cy'uko abagabo nabo byo bakora abagore babikora. Ababanye nawe bavuga ko hari umuntu uzi gufata kandi agagarara ku byemezo bye. Nyakuba ministre y'ubutwari ngo tubabaze ministre gahunda mwari mwateguwe turabona isa naho itubahirijwe, twagira ngo tubaze icyo mutekereza uko muyumva muri aka kanya. Kugeza ubu ndakemera gahunda nateguye, cyane cyane ko nayiteguye mbifitiye ububasha. Nkaba numva rero n'ibishobora gucibwamo, ibyari ngombwa ni uko mubaza uwaba yayiciyemo itabiteye. Ibyo niko mbibona. Tuvuge ko mbese ubu ngubu muri aka kanya ari intambara ivuta hagati ya Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha na Perezida wa Repubulika Habyarimana Juvenal. Nta ntambara ishobora kuvuka hagati yanjye na Perezida wa Repubulika n'ibishoboka. Ntambara se yazarwanwa ite? Ntayo. Abana be bahamya ko yari umubyeyi mwiza utarigeze wishimira na rimwe kubarera abajeyi kuri bo, ngo yari umubyeyi ukwiye. Yabaye umuyobozi wa guverinoma mu gihe u Rwanda rwari rufite ibibazo byinshi by'umwihariko bishingiye ku macakubiri na politiki itari kijyanye n'igihe. Ni Madame Uwiringiyimana Agatha wabaye Minisitiri w'Intebe mu Rwanda mwaka w'1993 kugeza mu 1994. Ubu Uwiringiyimana Agathe ni umwe mu ntwari z'igihugu mu Rwanda guhera mwaka w'1995. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku buzima bwihariye ndetse n'ibyaranze urugendo rwe rwa politiki. Iki ni ikiganiro ibyaheshwe ukurikira ku Intsinzi TV, iki wagiteguriwe na Prudence Nsengo Mukiza afatanije na Bizimana Christian. Impamba y'urukundo ishyaka n'ubutwari, impamba y'urukundo ishyaka n'ubutwari, yatugejeje ku isoko dusangira isano. Madamu Uwiringiyimana Agatha yavutse tariki 23 mukwa 5 mu 1953. Avuka ku babyeyi babiri Juvenal ntibashira kandi na Saverina nyina ntibangwa. Yavukiye ahitwa Segiteri Gikore komini Nyaruhengeri mu cyahoze ari prefegitura ya Butare, ubu ni mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo. Ni ku birometero 140 uvuye mu mujyi wa Kigali ugana mu burengerazuba bw'Amajyepfo y'u Rwanda. Yavukiye mu muryango w'abahinzi, yari umwana wa 6 mu muryango w'abana 8. No muri iyo myaka umuryango w'imukiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahoze yitwa Zaire mu rwego rwo kujya gushakira imibereho. Gusa baje kugaruka mu Rwanda mu 1957. Aha niho yize amashuri abanza, aho yagendaga hafi amasaha 2 ajya ku ishuri buri munsi. Aya mashuri yashoje atsinda ikizamini cya leta, nyuma yahita akomereza amashuri yisumbuye i Kigali muri Notre Dame de Cito. Ni imwe mu mashuri meza ari mu Rwanda icyo gihe mu myaka 1970. Umuryango we ntabwo wari wifashije cyane kuko kubona amafaranga y'ishuri angana n'600 yishyurwaga ku gihembwe byarabagoraga cyane. Ngo byasabaga ababyeyi kugurisha amwe mu matungo bari bafite mu rugo kugira ngo Agathe ajye ku ishuri muri Notre Dame de Cito. Nyuma yo kubona ibyo bibazo byose, ubushobozi bwo kumurihira bakabona ko ari bukeya, inshingano zo kumutangira amafaranga y'ishuri ababyeyi bazahaye musaza we mukuru witwa Gaspard Hangimana. Gaspard Hangimana nawe yaje mu mujyi wa Kigali kwashaka akazi kugira ngo ajye yishyurira mushiki we ishuri. Uyu ngo nawe yerekeje mushiki we bwa mbere aza mu ishuri mu mujyi wa Kigali, yari yemeje kumushyigikira igihe cyose kugira ngo azabashe kurangiza amashuri abe inkingi y'iterambere ry'umuryango. Gaspard Hangimana ntabwo yari yarize. Mu kiganiro yagiranye na Kate Press, Hangimana Gaspard yagize ati "Nari umukozi usanzwe, narwanye no gushakisha udufaranga ngo ntangire gushakisha ukuntu nacuruza imyenda ya caguwa.
yakoze ako kazi kugira ngo afashe mushikiwe kwiga, gusa aza kubona ko ubwo bucuruzi ntacyo bwari kuzamufasha, ahitamo kujya mu gihugu cya Uganda aho byamutwaye icyumweru cyose ajyawe n'amaguru, cyane ko nta mafaranga y'imodoka yari afite icyo gihe. Yakoze imirimo itandukanye mu gihugu cya Uganda afasha mushikiwe Agata Uwiringiyimana kurangiza amashuri, kuko Agate ngo yari afite ubwenge mu ishuri n'ubushobozi bwo gutsinda, ngo ntibyari ikibazo yari umunyeshuri w'umuhanga. Ibyakozwe na Hangimana Gaspari byagumye ku mutima wa Madamu Uwiringiyimana Agatha ubuzima bwe bwose, kuko yari inzapfa ari we ushyirira amafaranga y'ishuri abana ba musaza be bose. Uwiringiyimana Agatha yarangije muri Notre Dame d'Osito mu gihumbi magana acyenda mirongo irindwi na gatatu, aho yavanye impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye mu kwigisha, ahitabwa buruse yo kujya kwiga mu ishuri rya IPN Institut Pédagogique National. Mu gihumbi magana acyenda mirongo irindwi na gatandatu yashakanye n'umukunzi we w'igihe kirekire bari bariganye, Bwana Inyase Barahira, baturi Butare. Umwaka ukurikiyeho bahise bibaruka umwana wabo wa mbere. Amaze kubona impamyabushobozi yo kwigisha yo ku rwego rwa kaminuza mu gihumbi magana cyenda mirongo inani na gatatu, Madame Uwiringiyimana Agatha yatangiye kwigisha muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, aho yigishaga isomo ry'ubutabire. Mu gihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda, Madame Uwiringiyimana Agatha yagizwe umuyobozi muri Minisiteri y'Ubucuruzi mu Rwanda. Ku itariki ya cumi mu kwa gatandatu igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe, Perezida Habyarimana yemeye politiki ishingiye ku mashyaka menshi, bishyira ku iherezo imyaka isaga cumi n'irindwi yari iri mu gihugu n'ishyaka rimwe ariryo MRND. Muri iyo nkubiri y'amashyaka menshi, Uwiringiyimana Agatha kimwe n'abantu benshi bavukaga mu bice by'amajyepfo bahisemo kujya mu ishyaka rya MDR. MDR ryari rimwe mu mashyaka yari azwi cyane mu Rwanda, kuko yari yarashinzwe na Perezida Gregoire Kayibanda waritswe muri coup d'etat na Habyarimana mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Niyo mpamvu yatumye benshi bajya muri iri shyaka, kuko babonaga ubutegetsi bwariho nk'ubutegetsi buva mu majyaruguru y'igihugu no mu burengerazuba, Byumba, Gisenyi na Ruhengeri. N'ubundi aho mu majyepfo niho hari higanje abarwanashyaka b'amashyaka menshi yarimo kuvuka arimo nka PSD na PL. Ngiyi intambwe ya mbere ya Madamu Uwiringiyimana Agatha mu kwinjira mu bikorwa bya politiki. Ibi n'ubundi byari bigiye kumuzamura bikamugeza ku mwanya Minisitiri w'Intebe, dore ko yaragiye kuba umugore wa mbere wari Minisitiri w'Intebe mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi ntambwe yari ateye yo kwinjira muri politiki nta n'umwe mu bari kumwe nawe cyangwa ubwe wari ubizi, ariko yaragiye gutuma aza umwe mu bagore bakomeye u Rwanda rwigeze kugira. Mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, Madamu Uwiringiyimana Agathe yatsinze Jean Kambanda ku mwanya wo guhagararira ishyaka rya MDL muri prefegitura ya Butare. Jean Kambanda nawe waje kumusimbura muri guverinoma y'abatabazi, yamutsinze ku majwi magana atatu ya Agatha kuri mirongo itanu ya Jean Kambanda. Amashyaka atanu yari muri guverinoma y'icyo gihe yanze kandidatire ya Nsengiyaremye Dismas wari usanzweho. Icyo gihe nibwo izina Kambanda Yohani ryamenyekanye, kuko abari bashyigikiye Nsengiyaremye babonye abuze amajwi bakomera kuri kandidatire ya Kambanda. Nabwo kandi byabaye iby'ubusa, kuko hashyizweho Madamu Uwiringiyimana Agatha. Nibwo MDR yacitsemo kabiri, aba MDR bitiriraga Twagiramungu na MDR Power yiyitiriraga Parmehutu. Muri uwo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, mu kwezi kwa kane nibwo Uwiringiyimana Agatha yinjiye muri guverinoma ari Minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye. Akigera kuri uyu mwanya, ikintu cya mbere Agatha yakoze nk'uko yari yakoze mu nzego z'uburezi igihe kirekire, yakuyeho guhabwa amashuri bishingiye kuri politiki y'iringaniza ry'amoko n'uturere, aho amashuri yahabwaga abantu bo mu majyaruguru y'igihugu by'umwihariko abo muri prefegitura za Byumba, Gisenyi na Ruhengeri. Ibyo guhabwa ishuri hashingiye ku ironda koko n'ironda karere yabikuyeho. Ikindi Uwiringiyimana Agatha yihatiye gukora no gukangurira umwana w'umukobwa kugana ishuri. Hari abashakashatsi bamushyira ku rutonde rw'abagore bazi imbere cyane cyane mu gukangurira abana b'abakobwa kugana ishuri. Icyo gihe ari Minisitiri w'Uburezi w'amashuri abanza n'ayisumbuye, u Rwanda rwari mu bibazo bya politiki by'umwihariko amashyaka ataravugaga rumwe na Leta yose ntiyari yoroheye Perezida Habyarimana. Ku rundi ruhande ingabo ze nazo ntizari zorohewe n'ingabo za RPA Inkotanyi ku rugamba mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda. Muri uyu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, Habyarimana yarimo abura ibice binini by'igihugu byigarurirwa n'ingabo za RPA Inkotanyi mu buryo bwagaragariraga buri wese Habyarimana ari ku gitutu cyinshi. Iki gihe ishyaka rya MDL ryagaragazaga imbaraga nyinshi, rirangajwe imbere n'abantu nka Faustin Twagiramungu, Emmanuel Gapyisi, Frodouard Karamira n'abandi. Iki gihe ubwo Madamu Agatha nk'uko bakundaga kumwita yari Minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye, nanone MDL niyo yari afite umwanya wa Minisitiri w'Intebe mu gihugu, nawe wari umurwanashyaka ukomeye wa MDR. Gusa uyu Dismas Nsengiyaremye yahagaritswe kuri uyu mwanya na Perezida Habyarimana asimbuzwa Madame Agatha Uwiringiyimana ku itariki ya cumi n'umunani mu kwa karindwi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu. Raporo y'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Amnesty International
yasizwe ahagaragara tariki ya mbere mu kwa mbere mu 1994 igaragaza ko impamvu yatumye Habyarimana akora kuri uyu mwanya nsengi yaremye ari ubwumvikane buke bagiranye. Aho nsengi yaremye Dismas yashinjaga Perezida Habyarimana kwitambika no gutambamira imishyikirano y'amahoro ya Arusha. Nsengi yaremye Dismas yari yarageze ku mwanya wa Minisitiri w'Intebe muri guverinoma yashyizweho tariki ya kabiri mu kwa kane 1992 nyuma y'ubwumvikane bwa Perezida Habyarimana n'amashyaka ataravugaga rumwe nawe. Uyu mwanya usimbuyeho Bwana Sylvestre Nsanzimana wari uriho kuva tariki ya 12 mu kwa 10 1991. Nsengi yaremye Dismas yari mu rwandashyaka ukomeye w'ishyaka rya MDR yamukomokaga muri Gitarama aho yari yaravukiye mu 1945. Aha niho hari haniganje kandi barwandashyaka b'ishyaka rya MDL twakwita ku gicumbi cyayo kubera ko yashinzwe na Kayibanda Gregoire. Ku itariki ya 25 mu kwa gatatu mu 1993 yandikiye ibaruwa wari Minisitiri w'Ingabo Dr James Gasana wari uri mu ishyaka rya MRND yamagana ibikorwa byo gukwirakwiza imbunda mu baturage byarimo bikorwa n'ubutegetsi bwa Habyarimana muri gahunda y'ubwicanyi yari yariswe autodefense civile. Muri iyi baruwa yagaragazaga impungenge z'ibikorwa byo gutegura ubwicanyi byakorwaga na MRND. Iyi baruwa yari iya kabiri kuko na tariki ya kabiri mu kwa kabiri mu 1993 yari yaranditse indi baruwa asaba ko gukora amalisti y'abo Habyarimana yitaga ibyitso by'inkotanyi bihagarara. Nanone yivuye inyuma yamaganye igikorwa cyo gukwirakwiza imbunda mu baturage no kubaha amahugurwa ya gisirikare. Nsengi yaremye Dismas yagaragajwe nk'umugambanyi w'igihugu n'abahezanguri ba MRND na CDR bamushinja ko we na guverinoma yari ayoboye barashyigikiye amasezerano ya Arusha by'umwihariko wari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ngurinzira Boniface. Abahezanguri n'abahutu ntibakozwaga ibyo gusangira ubutegetsi n'abandi by'umwihariko abantu bo muri RPF inkotanyi. Ibi biri mu byatumye atumvikana Perezida Habyarimana. Madamu Uwiringiyimana Agatha akimara gusimbura Nsengi yaremye Dismas nawe yakomeje mu murongo wo gushyigikira imishyikirano y'amahoro ya Arusha. Amaze iminsi 15 yonyine agizwe Minisitiri w'Intebe, iyi imishyikirano y'amahoro ya Arusha yageze ku musozo hasinywa amasezerano ya Arusha hagati ya Leta y'u Rwanda na RPF inkotanyi. Ibi byabaye tariki ya 4 mu kwa 8 mu 1993. Aya masezerano yateganyaga ko hazashyirwa guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho kandi yaguye yari kuzayoborwa na Twagiramungu Faustin nka Minisitiri w'Intebe. Juvenal Habyarimana aguma ku mwanya wa Perezida. Inshingano zari mu biganza bya Madame Uwiringiyimana Agatha kwari gutegura uburyo iyi guverinoma izajyaho ikanarahira agaha inshingano wari kumusimbura. Byarenze bigeza ku itangira rya Jenoside yakorewe Abatutsi tariki ya 7 Mata 1994 iyi guverinoma ihuriweho itarajyaho kubera ko Perezida Habyarimana Juvenal atabishakaga. Ibi byamushwanishije bikomeye na Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha ku mugaragaro kuruta uwo yari asimbuye Nsengi yaremye Dismas. Bigeze no mu itangazamakuru kuko Uwiringiyimana Agatha yagaragazaga uko ibintu bihagaze n'impamvu bitagenda neza adaciye ku ruhande. Tuvuge ko mbese ubu ngubu muri aka kanya ari intambara ivuta hagati ya Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha na Perezida wa Repubulika Habyarimana Juvenal. Nta ntambara ishobora kuvuka hagati yanjye na Perezida wa Repubulika n'ibishoboka. Intambara se yazarwanwa ite? Ntayo. Ariko avuze ko muri mwumvikanye muri audience yabahaye. Twumvikanye bivuga iki? Mumubaze communique conjoint twasinye. Ahuye. Muravuze ngo kuri mwebwe iyo gahunda murayikomeza. Ni ukuvuga ko abaminisitiri bagiye nako bagiye bagiye kurahira no guperezida Afurika yabagiye. Perezida wa Repubulika se si we ubarahiza? Turamutegereje ko abarahiza. Kandi yubahirije gahunda yahawe na guverinoma kuko niba yaranditse ati kumi minisitiri nashyireho gahunda igashyirwaho nta mpamvu zumvikana ukuntu yasubiye inyuma iyo gahunda akayihindura. Ese ubundi kuki mutamubaza inzego urundi rwego rugomba kujyaho azabishyiraho azari gushyiraho ryari? Mwamubajije simbona icyo mumbaza. Yewe nshinzwe kureba niba ibyangombwa byuzuye
kugira ngo inzego zose z'inzibacyuho zigeho nizo nashyize kuri gahunda yakuwa ministre y'intebe ubu ngubu president wa republika amaze kugenda gahunda amaze gutanga mwebwe muri buyubahirize birumvikana ko iyo gahunda zidahuye ari ebyiri icyo gihe ngomba kureba iyo nubahirize iyo ari cyo agaciro ze kuri mwebwe ni iyi yatanzwe na guverinoma nagira ngo mubate madamu premier ministre kuva igihe mubonaniye na perezida wa repubulika hari inama ya guverinoma yigeze iterana ngo yige iki bakubwiye ko iyo nama ya guverinoma yakwiga iki yige gahunda nk'uko iri bugende uyu munsi wateranye abaminisitiri wo kugira ngo bige ngo saa moya saa mbiri ko n'agasuzuguro ko mbona mu by'ukuri mutavuga rumwe na perezida wa repubulika ndetse ugasanga harimo n'agasuzuguro nk'ubu ibibazo mubaza mwagombye kumubaza ari hano akababwira ibya gahunda ye njye nababwiye ibyanjye nababwiye madamu la premier ministre quelle est votre réaction de par précipité du président de la république mubaza abanyarwanda bose bari hano uko byagenze réaction particulière du premier ministre ke murambo na muranduzi arize psikoloji murebe tubivuga gukereza ibikorwa byo gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho byakirezwaga na Habyarimana Juvenal afatanije n'abaheza ngo nibayoboraga ishyaka rya MRN icyo gihe barimo Matayo Ngirumpatse na Joseph na Joseph Nzirorera byasubitswe inshuro enye zose tariki ya gatanu mu kwa mbere mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane na tariki ya munani mu kwa mbere mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane tariki ya makumyabiri na kabiri mu kwezi kwa kabiri igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane nabwo ibikorwa byarasubitswe biturutse ku rupfu rwa Gatabazi Felicien wari umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya PSD byarasubitswe kuko abantu bari ku ruhande rutavuga rumwe na leta batigeze bifuza kujya muri ibi bikorwa ngo ntabwo bari kujya muri ibi bikorwa batari kumwe n'umusangirangendo wabo umuvandimwe wabo Gatabazi Felicien mu ijoro ryari ryakeye Gatabazi yari yishwe n'abantu batamenyekanye ariko byavuzwe ko yishwe n'abaheza nguni bari muri Hutu Power ibi byatumye urubyiruko rwa PSD rwitwaga abakombozi bateguye itwa Bucyana Martin wari umuyobozi w'ishyaka rya CDR ku rwego rw'igihugu baramwica bivugwa ko bamutwikiye mu nzu ye muri komini Mbazi muri prefegitura ya Butare aha i Butare niho Gatabazi yavukaga ubwo Bucyana Martin yicwaga yaravuye iwabo Cyangugu upfu rwa Bucyana rwatumye muri Kigali umutekano wongera kwangirika rushijeho cyane haba imvururu zitewe n'interahamwe n'impuzamugambi byatumye abantu barenga mirongo ine icyo gihe bicwa ijana mirongo itanu barakomereka ibyo gushyira guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho byongeye gushyirwaho ku matariki ya 25 na 28 mu kwezi kwa gatatu igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane nabwo birasubikwa kontrole ya nyuma gushyiraho iyi guverinoma y'inzibacyuho yaguye binaniranye burundu imbere y'imbaga y'abantu yari yitabiriye uwo muhango mu nzu yakoreragamo inama ya komisiyo y'igihugu y'amajyambere CND ibyo gushyira guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho byongeye gushyirwa ku matariki ya 25 na 28 mu kwezi kwa gatatu igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ariko nabwo birananirana abanyarwanda bari babukereye biteguye ishyirwaho ry'izo nzego siko byagenze rero icyo gihe harahiye perezida gusa au nom du dieu tout puissant je jure solennellement à la nation de remplir loyalement mes fonctions de garder fidélité à la république rwandaise de respecter les institutions de l'état et de promouvoir les intérêts du peuple rwandais dans le respect de la loi fondamentale et des autres lois. Niba yaranditse ati tumwe minisitiri nashyireho gahunda igashyirwaho nta mpamvu zumvikana ukuntu yasubiye inyuma iyo gahunda akayihindura ese ubundi kuki mutamubaza kubera kugaragaza kudashyigikira ku mugaragaro politiki ya MLND y'amacakubiri ishingiye ku irondabwoko n'irondakarere byamukururiye abanzi benshi cyane cyane abari mu mugambi wo gutegura jenoside yakorewe abatutsi abaheza nguni bari mu kazu MLND CDR n'ibice by'amashyaka yari yagiye mu cyitwa Hutu Power nka MDL Power na PL Power kubera uburyo umutekano wari umaze kwangirika cyane mu Rwanda hibasirwa abayobozi batavuga rumwe na MLND Lieutenant General Romeo Dallaire umunyakanada w'uburanga ingabo z'umuryango w'abibumbye yafashe icyemezo cyo kurinda bamwe mu bari abayobozi mu cyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa mbere igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane yohereje ingabo za minwari kurinda aba bayobozi
abagombaga kurindwa harimo Madamu Uwiringiyimana Agatha wari Minisitiri w'Intebe, Joseph Kavaruganda wari umuyobozi w'urukiko rw'iremezo rwo kurinda itegeko nshinga, na Faustin Twagiramungu wari uragenwe n'amasezerano ya Arusha kuza Minisitiri w'Intebe wa Leta y'inzibacyuho ihuriweho. Ahandi hoherejwe ingabo za Minwari ni ku rugo rwa Randwari Ndasingwa no ku zindi ngo za Minisitiri bane bari ku ruhande rwo kurwanya Emehanide. Madame Uwiringiyimana Agatha yarwanye intambara yo kurahiza guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho ariko birananirana, ahubwo ibintu birushaho kuba bibi cyane. Tariki ya 6/4/1994 isaa 12 ku isaha yo mu Rwanda nibwo Perezida Habyarimana Juvenal yahagurutse Dar es Salaam muri Tanzania ari mu ndege Falcon 50 nyuma y'amasaha 2:25 ndege ihagurutse. Indege yarashwe ubwo yitegura kugwa ku kibuga cy'indege cya Kanombe. Indege niwe ntiharamenyekana uwayihanuye. Indege ikimara kuraswa u Rwanda rwahise ruhinduka umusaka rujya mu icuraburindi rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Mu ijoro rya tariki 6 indege imaze guhanurwa, Madamu Uwiringiyimana Agatha mu masaha 3 z'ijoro yahamagawe na General Romeo Dallaire amubaza amakuru ako kanya. Madamu Agatha yifuza gushyira hamwe guverinoma ye ngo ntibatatane, ariko ngo abaminisitiri bose bari bafite ubwoba ku buryo bamwe muri batashaka gusiga imiryango yabo. Ibi byagatswe na Lieutenant General Romeo Dallaire mu gitabo cye yise Shake Hands with Devils cyangwa usize mu Kinyarwanda ushatse kuvuga naramukanije na Sekibi. Muri iki kiganiro bagiranye muri ako kanya kuri telefone, General Romeo Dallaire yabwiye Agatha ko yamenya neza niba ari indege Habyarimana ugize impanuka koko. Mu kanya gato Madamu Uwiringiyimana Agatha yongeye guhamagara Dallaire amuhamiriza ko ari indege ya Perezida. Mu gitabo cye yongeyeho ko muri ako kanya Madamu Agatha yifuzaga ubufasha bw'ingabo z'umuryango wa Umugeni Minwari kugira ngo abashe kugarura ibintu mu buryo, kuko mu buryo bw'amategeko kuba Perezida atarahari byamwemeraga guhita amusimbura. Gusa muri ako kanya Madamu Agatha yari afite ikibazo cy'uko amwe mu baminisitiri bari batangiye guhunga ingo zabo. Saa yine z'ijoro General Romeo Dallaire yahise atumizwa mu nama y'igitaraganya yari yowe na Colonel Honest Bagosora. Muri iyo nama General Romeo Dallaire yabwiye Bagosora ko ubutegetsi bugomba kuguma mu maboko ya Madamu Agatha kuko ariwe amategeko yabiteganyirizaga. Nk'uko Romeo Dallaire yabivuze yagize ati, Bagosora ashyize inkokora ze ku meza maze avuga adakebakeba ko Minisitiri w'Intebe Agatha nta buyobozi afite. Brent General Romeo Dallaire yavuga ahangaha ni wari umwungirije mu Rwanda. Muri iryo joro nanone Madame Uwiringiyimana Agatha ihamagaye Roger Jacques Bobo wari umuyobozi w'ubutumwa bw'amahoro Minwari akaba nawe wari intumwa y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye mu Rwanda. Madame Agatha yamubwiye ko ari we mu rugo, gusa ko atazi aho abaminisitiri bari mu shyaka rya MND bari. Ikindi nuko yagiye yiteguye kujya kuri radio y'igihugu mu gitondo ku itariki 7 kugira ngo ahumurize abaturage. General Dallaire yemereye Bobo ko ari buze gutanga abasirikari bo mu ngabo z'umuryango w'abibumbye bo gufasha Agatha kugira kuri radio bamucungiye umutekano. Mu ngabo zagiye kurinda Agatha harimo 210 n'abanyagana 5 bahageze basanze abandi bajandarume bari basanzwe bamurinda nka Minisitiri w'Intebe. Gusa ntabwo abasirikari barindaga umukuru w'igihugu bigeze bamwemerera gukora icyo gikorwa cyo kujya kuri radio cyari gutuma rubanda rutuza mu buryo bwuzuye umugambi wo kurimbura Abatutsi n'Abahutu batarashyigikiye Leta ya Habyarimana ngo ubu gikozwe. Mu gitondo cya kare abasirikari barindaga umukuru w'igihugu Le Garde Presidentiel ku mategeko y'umuyobozi wabo Major Mpiranya Prote ubushakishwa n'ubutabera mpuzamahanga bahise bigarurira radio Rwanda ndetse batira no ku rugo rwa Minisitiri w'Intebe Madame Uwiringiyimana Agatha mu Kiyovu. Bakihagera abari barinze Madame Agatha bahise bamanika amaboko bakwe intwaro zabo. Bari bake ntacyo bari gukora imbere y'abasirikari batojwe kwica. Barafatwa Madamu Uwiringiyimana Agatha n'umugabo we Inyase barahira bemeye kwitanga kugira ngo barokore abana babo. Umwe mu bana we witwa Hirwa Michel umwana wa kane mu bana ba Uwiringiyimana Agatha muri 5 yabyaye wa mu gihugu cy'Ubusuwisi wari ufite imyaka 5 icyo gihe nyina yicwa mwaka 2017 aganira n'ikinyamakuru cya Cpt Press iravuze ati, mu byo nibuka mama amfata akaboko na mushiki wanjye tugasanga papa mu ruganiriro gusenga mbere yuko bajya kuri radio y'igihugu gusaba ko haba hagahenge nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana. Yakomeje agira ati, mama wabonaga ameze nk'utari bugaruke mu rugo kandi yaranabitubwiye agira ati, mugume hano kandi ntimugire ikibazo, Imana irabarinda mwese bana banjye murajye murano kwemera. Uyu mwana soza avuga ko nyina na se bakimara gusohoka bahise bumva amasasu menshi nibwo bwa nyuma ariko akumva ababyeyi be. Madame Uwiringiyimana Agatha n'umugabo we Inyase barahira bishwe mu masaha y'isaa 4 z'igitondo. Aba bana ye barokoye na Cpt D.MBAYE Diagne wari umwe mu ngabo za Minwari abajyana muri Hoteli Mille Collines aho bavanwe bahungishwa mu Bufaransa nyuma baza kujya mu gihugu cy'Ubusuwisi aho batuye kugeza ubu. Murabyibuka ko hari abasirikare bari barinze Madamu Uwiringiyimana Agatha barimo n'ingabo z'umuryango w'abibumbye muri bo hishwemo abasirikare 12. Urupfu rw'abasirikare 12 rwahamijwe na Major Bernard Ntuyahaga
umwe mu ngabo zahoze ari za leta FARC. Ubutabera bw'Ububiligi bwahamije ko Major Ntoyahaga Bernali ari wayoboye igikorwa cyo kwambura intwaro abasirikare 15 b'ingabo z'umuryango w'abibumbye hasigaranwa ababiligi, nyuma bajyana kwafungira mu kigo cya gisirikare cya Kigali aho bakorewe itotezwa mbere y'uko bicwa. Arangije igihano cye cy'imyaka 20, Major Ntoyahaga Bernali yoherejwe mu Rwanda mu kwezi kwa 12/2018. Umurambo wa Uwiringiyimana Agatha wazamwe i Kanombe uhabwa kaporali Karama Agatha Deyo ngo awushyingure ku mategeko yahawe na Major Ntibihora. Ariko aho kuwushyingura yarawubitse awubika mu isanduka, yandika hati Premier Ministre Uwiringiyimana Agatha. Ibi bikubiye mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru igihe.com tariki ya 19/7/2016. Ku itariki ya 8 mu gitondo nka 3 ubwo nari ndi muri atoriye nahamagawe n'intumwa ya Major Engineer Ntibihora ogiste wayoboraga umutwe w'ingabo witwa Batima Militaire. Ngeze imbere y'ibiro bye nsanga harambiranse, arambwira ati umungu harimo umugore Uwiringiyimana Agatha. Kano kanya tudasubite, genda umuhambe saa 8 uze kugaruka umbwira ko byarangiye. Nari mfite ikipe nagabanyagamo kabiri y'abasivili, iyo nene nakoranye nabo mu gitondo umurambo naragiye uko wari uryamye kuri matora nshasha, bigaragara ko yarakimara kuraswa kuko yaje avirirana hari sasa wamukubita hano mu gahanga n'irindi hano ku mutima ejo yibere. Namushize mu isanduku ndamufubafuba, noneho isanduku nyisundikira munsi y'imirambo yabo bari bapfanye na president. Naje gufata kandi gakipe kugira ngo katazamvamo tujya ikarama ahari simitsiye militeri hari umusirikare twe tugiye guhamba. Noneho saa 8 zigeze Major Engineer Ntibihora arambaza ati wa muhambye ntira muhambye. Igihe ingabo zari za FPR zari zimaze gufata residence presidentielle kwa Habyarimana, amasasu yaromongonaga muri biriya bitaro bya gisirikare Kanombe nabisikanye n'abarinzi bacu ku irembo. Mfata imfunguzo ikaramu ndagenda mfungura uburukiro nkurura ya sanduku nandikaho ni Premier Ministre Madamu Uwiringiyimana Agatha, ngira ngo azaze kuzamenyekana azashingurwe mu cyubahiro. Icyatumye barihutishaga kugira ngo mpite muhamba byihuse bagira ngo basibanganye iby'urupfu rwe. Igikorwa cy'uyu mugabo ugeze mu zabukuru ubu ngubu yakoze icyo gihe gifite agaciro gakomeye cyane. Uwo musaza naramwumvise ariko ntago nigeze mubona no naramwumvise nabisomye mu binyamakuru, ndamutse nanjye mubonye byanshimisha, ariko nuko zamushimira ibikorwa yakoze kuba yaramenye umurambo w'ababyeyi banjye fa umubyeyi wanjye undi ntabwo nzahari. Ariko agataho aribyo ntavuze yari kumwe n'umugabo, umugabo munini nawe yari yarashwe yari yambaye ishati y'umweru irimo utwa karokaro n'ipantaro y'umukara n'amasogisi agiye kuba umweru. Yari umugabo we nahise mushingura ku gice ikaramo muri simisiyeri militeri ku gice kiri munsi ya koroneri Bagosora, koroneri Muyinga. Icyo gice ndahabona mbibu ngubu nahamenya n'umuryango urambise uje bakabisabira uburenganzira kuko ku mutwe ari namushinguye nashize ibuye ry'isara bwawe rinini. Ni ku ruhande rwanda nashinguye abasirikare b'Ababiligi bari bagiye mu miryango baraje kudutabara bari kumwe na koroneri Kitokomamba abasirikare batanu bazahirwa aho ngaho. Rero munsi ya koroneri Muyinga hari imvange nk'ebyiri n'izindi zikurikiranye kuri umurongo, aho naho umuryango we uramutse uje akamusabira uburenganzira naje kubereka aho nashinguye umugabo wa Agatha Uwiringiyimana. Guhera mu 1995 Uwiringiyimana Agatha ari mu ntwari z'igihugu mu cyiciro cy'Imena. Ni icyiciro ari kumwe n'izindi ntwari nka Rwagasana na Michel, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, umubikira n'itegeka Felicite,
ndetse n'abana b'inyange. Uwo murambo umaze kuboneka washinguwe mu irembo ry'intwari. Iki ni ikiganiro ibyahishwe icyanone cyavugaga ku mateka ya Madame Agatha Uwiringiyimana, mwagiteguriwe na Bizimana Christian afatanije na Prudence Nzengo Mukiza. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuruda, reka mbabwire. Ntimufite interineti, nimusure Intsinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.